Yes. Ese mwana wanjye. Shano mba nshaka kuvugisha ngo twumve ukuntu mu rugo bimeze. Ariko cyane ngiye kubwira ku bakozi. Uwo mukozi mushyashya twazanye nabonye ameze nk'udashobotse. Turi kumvikana. Igihari rero ni iki? Uriya mukozi uzamwiteho nubona atangiye no kuzana ibintu byo kwisaza ngo ibiki n'ibiki adakora akazi neza. Umva, ufite uburenganzira bwo kubana mwirukana. Ubona wenda kwizera umwana wanjye. Ase kado. Yego mungu wa boss. Akose sha ni gucyo bita. Wapi? Ahubwo nyine ni gucyo bita buru. Nese boss, ako reka tuvugane nubwo ubwo suri umuhungu wa boss ikamubwira. Ntago banyita kadogo banyita rotisi. Kumvikana umuhungu wa boss. Uko witwa kose ntago bindeba bro. Iyo bigeze saa 9 tari wateka ngo abantu bagiye mahane. Ngo wumva waraje kwaka akazi ko guteka cyangwa waje kwaka akazi ko gutera abantu inzara. Sawa kanze ndikuri. Ngaha abantu nyera ni hehe se? Ubuse ni hano cyangwa ni hano? Ako zaka byakunda ni hano. Ase nkumi cyo ni cyane kiba kiri gukomaga. Aya manywa umuntu agiye kwira igikomaga. Icyo ri cyane. Oya wifunga ndumishyitsi ari. Kubuje gusabiriza hano nabiryo bihari, nta kintu hano dufite. Nushaka mwobakoreza igendere. Nabiryo bihari, nta kintu gihari igendere. Yensabiriza mwa nari haye wananaje gusabiriza. Ahaha, nese ngizukuri. Ni utazanywe n'ubwo rudigi ujana gukora iki? Ariko ibikozi byo mu rugo mwabaye. Tuzajye mubwira ikindi. Ahubwo fungura ngiye kwirebera Fabu. Ariko mana yanjye we ngaba witaye nakubwiye ko nundi nta biryo bihari twabimaze none ndazanyo muza bihiyesha Baza bihiye cyo. Yasa tukuje gusa. tuzabihiyesha sawa umuntu arifata aje bihiye arakomanza umuntu ari kuza bihiye akabona gukomanga ariko mana yanjye warabamenyesha Bakunari bika umbika duri kumesa. Ego. Aka saa 12 wewe tumbira kabisa. Sawa. Mbakado. Isasi dukera. Noneho kanzizane n'inkweto nazo uzacafuriza. Noneho kadogo urabona ko izi ngizi ntabwo bazitosamo imbere uzitohejemo imbere twahita dushwana none izi ngizi uri kubona ko n'ubundi ni hano inyuma gusa ahangaha niho kuba nyine akantu hano ntabwo kuvuga kuba ariko umanze fose nyine urakunda fose nizo naza kwambara mu kanya ubworoba gusa ari imyenda n'inkweto cyurangiraho n'iki ariko mana yanjye umva rero nkubwire warwana naje kuba hano umukozi waso ntabwo naje kuba umukozi wawe uri kumva neza warwana
kuba ndi umukozi hano, ndi umukozi wa so, sindi umukozi wawe. Fata ibyana byawe ubisubirane kandi umenye ko naranabifura. Utazanzuzugura nkahita kekerawe. What the fuck? Are you kidding me, bro? Bro, ubunyinisha ariko ubunyinisha utanze, bro. Ahubwo nibeshye ngaruke nsanga utayibeshe. Nimbuze ukwiye. Urandeba kiriya gitinda gasani. Kiraza kinyikaragaho. Nge ni se wamaye akazi. Ni unanamemba yewe. Nka kariya kabaka. Sha. Umuntu waje hano mu kanya kashize wamugo. Kabone hashye. Nge nakubwiye ngo nta muntu waje hano, nta n'umuntu wigeze uza hano kuva mu gitondo. Uvige natangiye gukora akazi hano, nta muntu urahaza. Uretse nyine babasabiriza babaza basabiriza naho abandi ntabo. Yewe ubwanjye ko kazi amaje kunyibwira kaje hano kundeba. Ukamwirukana nkaho hano ari iwanyu rega wahagize n'iwawe. Amaje kubinyibwira kuri phone. None wayize ngo nta muntu wigeze uza hano. Nako busi. Abo ngabo nabo bababeshya abantu. Abo ni abahetazi abantu. Yego cyaje ndakirukana. Pe abahetazi. Mucyaje ndakiruka mukurikira. Kaka ko kikaranyirukanye wallahi. Wowe uranyirukanye. Kaze nabibwire boss sha. Urifata ukanyirukana. Urifata ukananyirukana mwana. Ariko sha utaramaye n'akazi. Ukifata ukanyirukana. Ariko waraje we. Boss kagahungu kawe ngo karanyirukanye sha. Kamera zano nasonde kumfasha nkumufatanyije kunyirukana n'ubundi nahifite ahantu job n'umuntu akanaga ariko kazi umuntu konyine yarafite mani gufata n'ingofero wanjye. Nese Charlotte barakwirukanye ko ndi kubona uretse nzaruhahira. Ase nkaho ibyo birakureba wambwa. Kabwagura umukara kabwagura uhenye uri kubona wanyifasha. Gashaka gushaka ibitagushaka uri kumva ushaka gushingana nanjye washashiwe. Gashiga ku musumari ukagushishura inda wagishuye benge naguhonda. Wamonda nanjye nkaguhonda ukadandabira na waduri. Inda ni wowe kadonda ubwonko ukisanga indera waduri urukumva wabyimba. Kabyimba indi ifite imbyiri kubyoroka kuma. Ongera uvuga icyo kijambo kirangiza se mite nk'yanyu. Saba nyine. Wowe byarabyimenyera. Umvase. Ndahindukira. Uzi kumeze nk'igikeri kivuye gufata indangamuntu. Run.